nawe waba umutagatifu. Erega nicyo wahamagariwe. Niki twakwigira ku batubanjirije? Ibuka igihe ubatizwa. Kuva ubu no mu bugingo bw'iteka ubaye urugingo rwa Kristo, we musaserdoti, umuhanuzi n'umwami. Ngaya amagambo wavugiweho. Muri batisimu wagizwe ikiremwa gishya, wambikwa Kristo. Ese itara ryawe riracyaka? Ese umwambaro wawe urakererana? Humura, garukira Imana. Abatagatifu n'abanyabyaha bababariwe. Akira Kristo. Ikiganiro ibirari by'ubutagatifu mukigezwa na Beata Mukarusanga, umukristo wubase urugo. Bavandimwe, kuri iki kiganiro ibirari by'ubutagatifu Kristo Yezu akuzwe, ikaze kuri iki kiganiro kidasanzwe. Nifuje ko tuganira ku buzima turimo muri iyi minsi, turimo ducamo nk'abemera Kristo muri Kiliziya Gatolika. Nganira n'inshuti zanjye bakambwira bati usigaye unyura ku muntu wambaye umusaraba, ati turi mu Gatolika abandi bari kwemeza bya bindi tudashaka kumva. Ukumva harimo akantu kugira ipfunwe ry'uko usigaye witwa mu Gatolika kubera itangazo riherutse gusohoka abepiskopi bacu mu Rwanda ndetse muri Afurika hirya no hino bakaryamaganira kure. Rero ntabwo bisanzwe mu by'ukuri bavande kubona muri Kiliziya umuyobozi wa Kiliziya avuga ikintu ntibakivugaho rumwe n'abandi bamwunganira mu butumwa. Mu by'ukuri ni ikimenyetso kibi cy'aho tugeze mu bihe turimo. Nkaba ntekereza ko imbaraga z'ikibi zirimo zigenda zigaragaza kurushaho ndetse zigacengera zikagera kure aho tutakekaga. Kimwe mu byamfashije ngewe kwihangana no gukomera muri ibi bese numve ko byacitse ni ukuba narasomye ibintu byinshi bitandukanye ku buzima bw'abatagatifu nk'uko mbibasangiza. Nabonye ko buri gihe cyose kigira antikristo wacyo. Natwe uyu nguyu w'igihe cyacu akaba wenda afite ububasha navuga bwisumbuyeho, wenda ko turi no mu bihe bya nyuma ukurikije iby'ubuhanuzi bugenda buvuga amabonekero ya Bikira Mariya atandukanye, ubuzima bw'abatagatifu bo hambere, le Père de l'Église, abantu banditse ibintu bitandukanye. Uko ibihe bizagenda bikurikirana, nta gushidikanya ko ibihe turimo byegereje ibihe bishya dutegereje by'itsinda rya Kiliziya. Ariko mbere y'umutsindo tugomba kunyura mu igeragezwa rikomeye. Niyo mpamvu rero nagira ngo mbasabe ngo ukwemera kwacu bwo kuri kugeragezwa, natwe twambara intwaro zikomeye, intwaro z'urumuri, dusenge nk'uko Bikira Mariya dusabye, twicuze, twigomwe, tugarukire Imana tubikuye ku mutima, duhabwe amasakaramentu nk'abasiganwa, twitagatifuze kurushaho kugira ngo tubashe guhangana n'iminsi mibi. Muri iki kiganiro ndaza kwifashisha ibyavuzwe na Archiepiscopi Fulton Sheen, utarashyirwa mu rwego rw'abatagatifu ariko ari mu ntambwe ya kabiri aho bita Venerable. Yashyizwe muri icyo cyiciro na Papa Benedicto wa 16 mu mwaka wa 2012. Bigaragaza ko yari yemeye ko yakoze ibikorwa by'indashyikirwa, ari urugero twareberaho mu kwitagatifuza. Izindi nzego z'ubutagatifu ntazigeramo ariko dosiye ye irimo kwigwaho. Ndifuza ko nazagira ikiganiro kirambuye kuri we, ariko reka mvuge gusa yuko iyi nyandiko nanone mu kuyitegura nifashishije inyandiko yakusanyijwe n'uwitwa Yosefu Pronechen. Akaba ari umwanditsi mu kinyamakuru cyitwa National Catholic Register. Yanditse nawe inyandiko nyinshi nk'umwanditsi ku bijyanye no kwemera kwa Kiliziya. Rero no gutegura inyandiko kuri Fulton Sheen yabikoze muri urwo rwego nk'umunyamakuru. Ndi kubasha inyandiko ye, hanyuma mbabwire icyo Fulton Sheen yavuze kuri ibi bihe turimo. Reka mbabwire ko Fulton Sheen Venerable yavutse ku itariki 8 z'ukwa gatanu 1895 ahitwa El Paso muri leta ya Illinois muri Amerika. Akaba yaritabye Imana ku itariki 9 z'ukwa 12 1979 i New York, aho yari umwepiskopi. Akaba rero yarashyizwe mu rwego rw'abepiskopi mu 1951 i New York. Akaba yaragizwe mu rwego rwa Kiepiskopi, mu rwego rwisumbuyeho mu 1969. Hanyuma ni ukuvuga ko yamaze imyaka 10 ari Archiepiskopi. Yatanze ibiganiro byinshi cyane ku maradiyo n'amateleviziyo, afatwa nk'umuntu w'icyitegererezo mu bijyanye no kwamamaza ivanjiri hakoreshejwe ibitangazamakuru, cyane cyane radiyo na televiziyo. Ku itariki 28 z'ukwa gatandatu 2012 niho hashyizwe mu rwego rwa Venerable
na Papa Beno wa 16. Venerable Fulton Sheen ku itariki ya 26 z'ukwa mbere 1947 yatanze ikiganiro kuri radiyo y'iwabo avuga ibiranga iki kinyejana cyacu ukagira ngo nicyo arimo. Yavuze rero ibizaranga antikristo n'igihe cye, ibyo azakorera, ibizamuranga nk'umuntu n'ingaruka bizagira kuri kiliziya. Reka atangira avuga nyine imyiteguro se kizamufasha gukora kugira ngo azaze ubutegetsi bwe bukunde. Avuga yuko buhoro buhoro abantu bazatangira kugenda bivangura ku buryo hazasigara amadini abiri: idini ry'abemera Imana yigize umuntu, ubwo nuvuga ko Yezu Kristo, n'idini ry'abemera umuntu wigize Imana ariwe antikristo. Nuko abivuga, avuga ko rwose muzabara muri icyo gice cyangwa ikindi. Abibumbiye ku muntu, ku Mana yigize umuntu ariwe Yezu Kristo, n'ubundi babarirwa muri kiliziya. Ariko n'abazabibumbiye kuri uwo muntu wigize Imana ariwe antikristo, nabo bazaba bafite ikintu kimeze nka kiliziya, ubuvandimwe butagira umupaka bubaranga. Bazaba nabo biyumvamo nk'umuryango runaka, ariko udaharanira ubuzima bw'iteka, ahubwo uharanira ibihita hano ku isi gusa. Ni ukuvuga yuko hari antikristo na antikiliziya, niko ariko nabivuga mu Kinyarwanda. Se nyamurwanya Kristo na nyamurwanya kiliziya, kuko habaho Kristo na kiliziya. Kristo afite umubiri we mayobera ariwe kiliziya, na nyamurwanya Kristo azaba afite umubiri mayobera ariwe nyamurwanya kiliziya, niba ariko nabivuga mu Kinyarwanda, anti-church. Fulton Sheen avuga yuko antikristo atazaza yitwa antikristo, kuko bimeze bityo ntawamuyoboka. Nta nubwo yewe ukakunde bamudushushanyiriza wenda mu binyamakuru cyangwa se ahantu hatandukanye, nk'umuntu wenda ugengwa n'ububasha bwa Rusufero, ufite trident, cya cyuma gifite amenyo 3, ufite umurizo, wambaye ibintu bitukura, ufite amahembe. Avuga ati oya, azaba ari umuntu rwose uvuga amahoro, ubwumvikane, ubworoherane, umuntu w'umugira neza cyane isi ikeneye, ku buryo bamwe batamuzi bazirusa bataho, noneho tubonye umuyobozi ugiye kuyobora isi yose kandi aduha amahoro twari dukeneye. Kuko azaza mu bihe by'intambara, abantu bakeneye amahoro, bakeneye kuruhuka. Ariko ubwami bwe iyo urebye nyine ikibubanziriza, tukavuga yuko Fulton Sheen we yabihereye avuga ati no muri icyo gihe habaye intambara mbere y'isi yose, haza Hitler, intambara kabiri y'isi yose. We yavugaga ko ahubwo Hitler navuga ko ari nka prelude, nk'uje gutegura ubwo bwami bwa antikristo. Urumva rero ko bimaze igihe mu by'ukuri muri ibinyejana nabyo, ikinyejana cyose tuvuyemo n'iki turimo, urumva ko imyiteguro irahari kandi ifatika. Ikindi kiranga iyo myiteguro ni uko imvugo, muzasanga imvugo zitubwira iby'ubworoherane butuma ngo ntawe ugomba gucira undi urubanza, ku buryo gukosora umuvandimwe bitakiri ngombwa, umwivanga mu buzima bwe kubera iki. Nimurebe namwe mu buzima bwacu bwa buri munsi, nawe ugikosora undi. Iyo ugiye gukosora undi avuga ko yivanze mu buzima bwe, ko hari uburenganzira bwe gukora icyo ashaka niyo cyaba ari kibi, ubona ko kitanyuze mu mucyo. Kutinyuka guha umuntu, kumubwira, kumukosora bisigaye bitinyitse cyane, bisigaye bakufata nk'umuturage wivanga mu buzima bw'abandi utari civilize, niko navuga. Njya mbibona njye no ku rubyiruko tuganira kenshi, bakavuga ati ijambo kwita kwivanga mu buzima baritindaho cyane, ku buryo umuntu nyine ibyo yambaye, ibyo avuga, ibyo akora byose n'uburenganzira bwe, ku buryo ntawamuhana. Murumva rero ko iyo myumvire deja yatangiye kuba ihari. Fulton Sheen avuga yuko Rusufero mu by'ukuri nk'uko twabibonye ntabwo ari cyo kintu giteye ubwoba tubona, ahubwo nk'uko izina ry'Imana ryitwa nduwo ndiwe, niko yabwiye Musa, nduwo ndiwe, bakabigerageza kuvuga ngo nduhoraho, ariko yavuze mu zindi ndimi ubona yaravuze ngo nduwo ndiwe. Rusufero rero we agiye kwivuga izina, yavuga ashatse nko kwigana Imana, avuga ati nduwo ntariwe. Ni ukuvuga ngo atwigaragariza mu ishusho nziza, ariko inyuma mbese ni ishusho y'intama, ariko imbere ari ikirura. Ubu ngubu niko antikristo azaza ameze, ntabwo azaza ari ikirura kigaragara, ahubwo ni intama yambaye, ni ikirura cyambaye uruhu rw'intama. Ikindi nyine akoresha amayeri no kwiyoberanya,
Biratangaje kubona no muri iki gihe turimo hari abantu benshi cyane bemera Imana, nuko nabonye ikiganiro aza kuba kirekire, ariko muri ntegura nabonye muri article harimo n'amastatistike, imibare y'ubushakashatsi bwakozwe aho umuntu agiye afata umwanya akabaza abagatolika uburyo bemera, cyangwa se n'abandi bo mu yandi madini y'abakristu uburyo bemera Imana n'uburyo bemera shitani. Abenshi bakavuga yuko batekereza ko bemera Imana ariko ntabwo bemera ko shitani ibaho. Bakavuga ati shitani ni igitekerezo abantu bahimbye kugira ngo dutinye, cyangwa se bati ni uburyo bwo kuvuga ikibi. Ndetse hari n'umuyobozi muri Espagne muri 2007, umuyobozi w'abayezuwiti muri icyo gihugu, umunyamakuru amubajije ati se utekereza iki kuri shitani? Aravuga ati njye ntekereza ko shitani ari uburyo abantu bahimbye bakoresheje ubwenge bwabo kugira ngo basobanure ikibi kiruta ibindi, bakagiha isura n'ishusho, atari ku bundi ati abantu bakora ikibi kubera ibihe barimo, kubera ibigeragezo bahuye nabyo. Ubu ntabwo ari uko shitani iba yabashutse, ahubwo ni uburyo bwo kwivana mu kibazo. Urumva rero ko niba n'umuntu nk'uwo ukomeye avuga ngo shitani ntibaho, umuntu abibwira uko bangana. Nyamara Fulton Sheen we aratubwira ati reka twandike twibwe no kubyanditswe, Sekibi iravugwa mu byanditswe bitagatifu, ni umumarayika waguye, ni wigometse ku Mana, sinzakukorera, hanyuma ahanurirwa ku isi, ni umugenga w'isi nk'uko Yezu abivuga, atari kubera ko agenga isi nk'uko yiremye, ahubwo kubera yuko agenga imitekerereze y'ubuyobe bw'iyi si n'ibyayo. Rero Sekibi arahari kandi niwe uri gutegura nyine iyo ngoma y'ubuyobe ya Antikristo. Imitekerereze cyangwa systeme ya Antikristo ikindi kiranga ni ukutwumvisha nyine ubundi Sekibi ni nka se wa iyo nyine. Sekibi ntabwo izakubwira ngo ijuru ribaho cyangwa se ngo umuriro ubaho. Muri ya mayire yo kuyoberanya ikubwira ko nta juru ririho, nta muriro ubaho, bityo niba nta muriro ubaho nta cyaha kibaho, niba nta cyaha kibaho nta mucamanza uhari, niba nta mucamanza uhari ikibi n'ikiza biremewe, mbese byose bikivanga. Ndetse rimwe na rimwe ikibi kikaba cyakwitwa icyiza, icyiza kikaba cyakwitwa ikibi. Iyo mitekerereze hari benshi cyane bayirimo, njyewe nahuye nabo, aho umuntu rwose kubwira yuko ibintu byose nta kuri kuzima kubaho, nta kuri gushyitse kubaho, ibintu byose wabiha igisobanuro wowe wishakiye. Ku buryo njya nibuka ahantu nagiye bakambaza ngo ninandike ku ishati yanjye niba ndi umugabo cyangwa niba ndi umugore, kuko nyine nta kuri kubaho, buri kuri kose utakuvuze ndamutse bahise bavuze bati uriya n'umudamu, ngo ubwo baba bambeshye ko ntabivuze, kuko ngo mbese nta ibintu byose ngo ni ugushidikanya, relativisme, ku buryo nta kintu cy'ukuri kibaho. Urumva iyo mitekerereze aho yageze umuntu ni ahantu kure habi cyane. Nyagasani Yezu avuga Sekibi ko ari umwicanyi kuva mu ntangiriro kandi akaba umubeshyi, kuko nta kuri kumurangwamo. Iyo abeshyi aba avuze ibihwanye n'ukuri n'uko ari, kuko ari umubeshyi akaba na sekinyoma cyangwa se w'ibinyoma. Shina twibutsa ko Nyagasani igihe atuburira yatubwiye ko Antikristo azaza yitwaje izina rye, rero azamwigana muri byinshi ku rugero yayobya n'intore. Ntabwo rero tugomba gutegereza ko Antikristo azaza ngo dukangarane, reka da. Benshi bazamuha amashyi bagire ngo bati turakize, tubonye twari dutegereje, kuko azaza ari nka Mesiya, nk'umukiza. Fulton Sheen avuga ko uyu Antikristo azandika ibitabo bitandukanye bivuguruza amahame twari dusanzwe twemera, ahubwo akajyanisha kuvuga Imana n'ibyo abantu bakeneye kumva, bijyanisha n'aho amajyambere ageze muri sosiyete. Ndetse azakoresha ubumenyi bw'amadini y'ubuyobe nka babandi baraguza bakoresheje inyenyeri, astrology, ku buryo azatuma abantu batekereza ko ngo umuntu akora ikintu kibi cyangwa se icyo yakwita icyaha ko nta wamurenganya, ubwo niko inyenyeri zabiteganyije zigenga ubuzima bwe, ko nta mpamvu yo kugira umutima nama ugushinja, ko ubwo bucakara bwo gushinjwa ibyaha aje kubukuraho, ko umuntu abonye ubwigenge bushyitse kubera yuko nta mutima w'inkomanga asigaranye. Azanigisha abantu yuko uko kwicira urubanza bituruka mu kutikunda bihagije,
guhorana ikidodo, yigisha abantu nyine kwikunda nyabyo, ko bituma wibohora no kuri izo nkeke zo kumva gucira urubanza rw'iki waba wakoze. Ikibabaje muri ibyo, azumvisha abamuyobotse yuko abantu batari mu murongo bo barimo ari abadindiza isi, bafite imitekerereze ishaje, ntibagendana n'ibihe, baragowe, ariko kandi bakururira n'isi ibibazo. Kubera yuko niba tuvuge barimo bavuga bati umuryango w'abashakanye ntibagomba gutandukana, ni ihame ko isakamento ryo gushyingirwa ari umugabo n'umugore ridakuka, ari ubumwe bw'indatana. Avuga ati izo ngorane muri kwikururira. Fulton Sheen avuga yuko indi ntwaro Antikristo azifashisha mu gusenya umuryango nyine ari ukoresha divorce, kuko nari namaze kubivuga. Divorce ayishyira imbere, asobanura yuko atari ngombwa gukunda abantu, ahubwo kuko ari ugukunda urukundo, atari divorce gusa, ahubwo na bino bintu by'abana bahuje igitsina n'iki, byose bibangamiye isakaramentu ryo gushyingirwa. Tuzikundi gushyingirwa gutagatifu ari ugutuma abantu bakundana kandi bakororoka. Umugambi w'Imana ko ari kugira ngo igwize abantu ku isi bagenewe kuba bayo, bazajya gutura mu ijuru. Rero kubera yuko iyo mitekerereze ya Antikristo yo irwanya iby'Imana, urumva ko ikintu cya mbere yataka nyine n'umuryango. Namwe nimurebe nyine wazi imiryango uyu munsi ifite, mutekereze iyo systeme yuko yaba itaratangiye, kuko umuyobozi wabyo byose ni Sekibi urwanya muntu. Antikristo kandi ngo azakoresha imyemerere asenye imyemerere, azakoresha idini asenye andi madini. Idini rye rizaba rivuga Kristo nk'umuntu w'igitangaza wabayeho ku isi mu mateka, ibyo gusa nk'urugero dukeneye gukurikira, ariko nta gakiza atuzaniye, nta kindi kintu tugomba kurenza aho ngaho. Ahubwo avuga ko ahubwo aje kutubohora ku ngoyi z'amategeko, navuga imihango y'amadini, imihango ya liturujia n'ibindi, kubera yuko ibyo byose bitari ngombwa. Sebura superstition zitamu cy'Ikinyarwanda, ibintu by'imihango itari ngombwa, itewe n'ubwoba wenda abantu bashobora kuba bafite, ko umuntu wabuhowe wisanzuye adakeneye ibyo byose. Azavuga yuko aje kudukiza nyine ako karengane, ariko adashobora mu by'ukuri gusobanura ako karengane ni akahe. Fulton Sheen avuga yuko buriya Sekibi ntabwo agira uburyo bwinshi bwo kuyobya abantu. Ibyo akora nibyo ahora asubiramo, bya bishuko bitatu yashutse Yezu Kristo mu butayu igihe amusangayo. Nacyo kigaragaza ko ntabwo ari ikibi cyasanze Yezu mu butayu ngo kimushuka, ngo ni Sekibi ubwe wamusanze mu butayu ajya kumushuka. Rero uko yamushutse niko azajya ashuka n'undi, ashuka twebwe abamukurikiye n'uyu munsi. Igishuko rero cya mbere akunda kudushukisha ni cya kindi cy'inda, no guhindura amabuyemo umugati. Mesiya mushya uwo nguwo Antikristo azadusaba kugurisha ubwigenge bwacu ngo tugire umutekano, tugire umugati turye. Ibyo kurya bizaba nk'intwaro ya politike, abazemera kubaho uko abishaka niho bazaba babasha kurya. Niyo mpamvu tugomba gusenga cyane. Igishuko cya kabiri ni icyo gukora igitangaza kidakenewe, nko gusimbuka mu manga ngo abamarayika bamusame. Ni ikigeragezo cyo gusa cyo kwishyira imbere ngo nkuri igitangaza nigaragaze. Rero twebwe abantu adushuka, cyangwa se muri icyo gihe ngira ngo cy'ubutegetsi bweruye noneho bwe icyo azadukorera ni iki, ni ukubwira abantu tukava ku gasongero k'iyobokamana k'ibyo twemera no gushyira mu gaciro ubuyobokamana, no gushyira mu gaciro tukabifata nk'agasongero, noneho tukagwa hasi mu manga y'imyemerere idafite icyo ishingiyeho namba, wese nk'amaslogan, amagambo nawe ubwawe utabasha gusobanura, usubiramo gusa wemera ariko utazi icyo akumariye, atakushaka kugeza ku mukiro. Icyo ni igishuko cya kabiri. Ntaragera ku gishuko cya gatatu, Fulton Sheen avuga ko Antikristo ntashaka abatangaza ukuri kw'amahame adahinduka dusanga muri Kiliziya, ahubwo ashaka ikivunge cy'abantu bagendera hamwe bayobowe na propaganda runaka. Kuri we icyo rubanda rutekereza kiruta ukuri. Abasesenguzi bakenewe kurusha abarimu. Kamere muntu iruta ingabire y'Imana. Ayo mahame azagusha abakristo benshi bareke Kristo wabo. Hanyuma igishuko cya gatatu rero
ni ugusaba Yezu ngo apfukame aramye umushukanyi maze nawe amugabire ubwami bwose bwo ku isi. Ibi natwe turabona mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ndaguha byose n'upfukama ukandamya, ubukire, pouvoir, ubutegetsi bwo ku isi, ubushobozi. Ubwo bushobozi Fulton Sheen avuga yuko buzaba bukubiye mu iyobokamana itagira umusaraba. Iyobokamana iri aho itagira umusaraba, liturujia itagira amizero y'ubuzima bw'ahazaza, umurwa wa muntu utagana ku murwa w'Imana. Mbese politiki izahindurwa nk'idini rya rindi rituma aho kuba aho guha Kayizari ibya Kayizari, ahubwo dufata iby'Imana rikabiha Kayizari. Fulton Sheen rero avuga yuko uretse kuba nyine hari bizaranga ubwo butegetsi bishingiye nyine kuri Antikristo we ubwe uko ateye n'ibyo ashaka ko abantu bazaba bakora, ahubwo n'abamuyobotse hari uburyo bazaba bitwaye. Kubera yuko buriya twavuga ko ngo umuntu twavuga ko buriya ngo singe cyangwa se navuga wenda ngo nk'ingagi ni nk'ikigeranyo cy'umuntu, sinavuga ngo iki. Niba hari umuntu hakaba n'ingagi, twavuga ko Sekibi ari nk'ingagi y'Imana, singe de Dieu. Noneho na Kiliziya rero nayo izaba ifite singe wayo, twavuga nyamurwanya Kiliziya, se anti-church, anti-Kiliziya. Rero abo bizaba bishingiye ku ki? Bizaba bishingiye mu kuyoboka uwo muntu wigize Imana akayobora, ariko amahame azaba agenderwaho ntabwo ari amahame y'ubuzima bw'iteka nk'uko twabivuze haruguru, ahubwo ni amahame y'ubuvandimwe, ubworoherane, ubwumvikane, umudendezo w'iby'isi bitagira amizero y'ahazaza. Avuga ko kubera ko abantu bazashyirwa mu bwigunge kandi bapfukiranwe, bazasonzera Imana no kubaho ubuzima bufite icyerekezo nyacyo, ariko bahindukirire nyamurwanya Kiliziya. Mu binyejana bishize abantu banenze Kiliziya ko yivuga ngo ni imwe itunganye gatolika, ni ukuvuga ihuza abantu bose mu bumwe bw'ababatijwe, ibabumbira kuri Kristo ibahurije mu kwemera kumwe. Ariko muri iki kinyejana gishya roho zatakaye zizaba zibumbiye muri Kiliziya mpuzamahanga. Ntabwo ari Kiliziya Katolika bavuga ngo universelle, bavuga ngo iya bose, ahubwo ni Kiliziya mpuzamahanga, internationale. Izakuraho imbibe z'ibihugu, imyega gukunda igihugu, patriotisme, ibuza abantu ubuyoboke nyabwo bw'Imana no kugira inkomoko y'igihugu. Abantu bazaba bishimira ko batakitwa Abanyamerika, Abafaransa, Abongereza cyangwa se abandi, tuvuge wenda Abanyarwanda niba bizatugeraho, Imana ibiturinde. Ahubwo abavandimwe bayoborwe n'utazaba akicaye i Vatikani, ahubwo yicaye i Kremlin. Nashakishije Kremlin avugaga aho nsanga ni Moscow mu Burusiya, mpita numva yuko bino bintu bifitanye isano n'ibyo cyamara avuze Fatima yuko komunisme ari cyo cyicaro mu by'ukuri cya Antikristo. Ari niyo mpamvu Bikira Mariya yavugaga ati muture Burusiya umutima utagira inenge, asaba papa ko yakora umuhango udasanzwe yifatanyije n'abashumba b'isi yose gutura umutima utagira inenge Uburusiya kugira ngo bindukirire Imana, ko bitabaye ibyo bwazacira uburozi bwayo ku isi bukayobya imbaga itabarika y'abantu. Twizere ko iryo sengesho papa bagiye batura byanyuze Bikira Mariya ko yabishakaga. Bitabaye ibyo urumva ko icyo kintu cyazabaho, ariko biramutse byaranyuze mu buryo ijuru ryabishakaga, uwo mutsindo twaba twarawubonye, Imana ikaturinda ubwo buyobozi bwa Antikristo. Reka dukomeze. Fulton Sheen akomeza agira ati muri uko kwiyerekana nk'aho afitiye urukundo abantu, avuga iby'ubwigenge n'uburinganire bw'abaturage bose, Antikristo hari ibanga rimwe azaba ahishe atazigera avuga. Ntazaba yemera Imana. Iyobokamana rye rizaba ari ubuvandimwe kuri bose, ariko nta bubyeyi bw'Imana buri hejuru ubwo buvandimwe. Abantu abavandimwe ko bahuje umubyeyi. Twebwe rero nibo dukesha ubuvandimwe. Kuva mu 1947 Fulton Sheen yabonye ibimenyetso by'ibihe bya nyuma, kandi abona ko igitiza imbaraga ubwo bugome bwa Antikristo na Antikiliziya ye ari ukwicaza icyaha ku ntebe. Kwicaza icyaha ku ntebe. Tukibuka rero ibyo Bikira Mariya tubwiye kibeho ati mwicuze, muhinduke, mwicuze inzira z'ikigendwa, musenge nta buryarya ndetse n'umwanya w'abadasenga. Ati kandi musabire Kiliziya kuko amakuba akomeye ayitegereje. Ati nimuticuza isi izagwa mu rwobo. Ati ukwemera n'ubuhakanyi bizaza mu mayeri. Ibyo byose rero byatubwiye, nagira ngo tubizirikane bavandimwe, tumenye yuko ku isi ni ku rugamba kandi abari mu Mana baratsinda. Reka tujye ku mwanzuro w'iki kiganiro.
umuntu ashaka kubyumva akavuga ati ese ninde uzarokoka, ese ko mbona hazaca wambaye, ese twihebe? Oya, icyamara duteguye twebwe abanyarwanda by'umwihariko ntabwo dufite uburenganzira bwo gutsindwa. Oya, ahubwo icyo dufiteho amizero ni umutsindo wa kiliziya, ni umutsindo wa wundi nabwo yavuze Fatima ati nyuma ya byose umutima wawe utagira inenge uzatsinda, mon cœur immaculé triomphera. Icyo kintu kidukomeze. Fulton Sheen rero nawe aratubwira ati simfitiye ubwoba, oya, ubwoba mfite ni ubw'imimerere y'iyi si, si ubudahangarwa bwa papa mfitiye ubwoba, ahubwo isi izahangarwa n'ingorane zitagira akagero. Ntabwo ntewe ubwoba nuko Imana izavanwa ku ntebe yayo ku isi, ahubwo ko ikibi kiziganza mu bantu. Sintinya ko igitambo cy'Ukarisitiya kizatakaza agaciro, ahubwo umuryango, famiye. Sintinya ko amasakaramentu atazaba agikurikizwa, ahubwo indangagaciro ko zizatakara. Ibi yabivuze igihe abantu bari bacyubahana, ibyo bintu bitavugwa rwose, hari ikinyabupfura mu bantu, ariko yabihanuye nk'aho abireba rwose. Yavuze ati kiliziya yanyuze mu bindi bigeragezo, crise, ibigeragezo bitandukanye mu mateka yayo, mu binyejana bitandukanye. N'ubundi izakomeza ibeho, izagera ku wa gatanu mutagatifu mbere y'uko igitondo cy'ikuzo rya Pasika gitangaza. Kuko amasezerano y'Imana ntashobora kugamburuzwa. Twibuke ibyo Yesu yadusezeranyije ngo n'ububasha bw'ikuzimu ntibuzayitsinda. Ati kandi dore ndi kumwe namwe kugeza mu iherezo ry'isi, kuko tubisanga mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 28 umurongo wa 20. Rero reka twitegure, kandi rega ntabwo ari bya kera. None se amahame tubona isi igenderaho uyu munsi yarwanya ubuzima ntimuyabona? Twebwe tugomba guharanira ubuzima. Ese ntitubona ko ikigira kwivanga ni cyiza? Twebwe rero tuvangure tubitewe no kwemera dukomeyeho. Reka tugerageze guharanira ubutagatifu ko aricyo twahamagariwe, duhore twunze ubumwe n'Imana, bavandimwe mu isengesho, duhore dukundana kuko Yesu yabidusabye, duhore twiyambaza Bikira Mariya, tumuhungireho umutima utagira inenge n'ubuhungiro bw'abantu bose bamukunda. Hasingizwe Imana, abamarayika n'abatagatifu.